hari imibereho mibi barimo guhunga mu mujyi bahungiye mu cyaro nyamara baje mu mujyi bavuga ko bahunze icyaro baje kwashakira imibereho none ibintu birazambye barahunze biya no guhunga turakira mu rwego rw'ubuzima twaba tuzifite gusa ziri aho ngaho ari ku rwego rw'ubuzima ariko naho ubuzima harimo kandi kantu k'abajyanama b'ubuzima bo ubona nta musanzu batanze mu rwego ariko imibereho yabo bongeye muri itazamuka urumva kandi nanone wenda ubwishyu bw'ibitangazamakuru se biriho buhuriye he n'ubwisanzure bw'itangazamakuru cyangwa se ukibaza ese ubwisanzure bw'itangazamakuru n'ubw'igitangazamakuru tuvuga cyangwa n'ubw'umunyamakuru. hanyuma muri rusange reka tugende tureba ku musozo w'iki kiganiro turaza kureba ko twashyiramo akadokumentaire cyangwa se inkuru ndende ivuga ku kwibohora k'u Rwanda mu byiciro bitandukanye. Iyo urebye turebye wenda secteur y'ubuzima imibereho y'abaturage tukareba imiyoborere wenda n'umutekano muri imyaka 27 ishize tugiye tubikomozaho ni ibiki byakozwe n'ibiki bisigaye gukorwa wenda tujye ku rwego rw'ubuzima nk'uko ubibona umunyarwanda wabaye hano mu Rwanda kuva mu myaka 27 ishize ku rwego rw'ubuzima hari ikintu cyateye imbere cyane cyitwa mituweli hari abatarayumva ariko ntekereza ko ari bo bake wenda hakaba n'uburyo bukoreshwa kugira ngo bamwe babyumve bukunda kunengwa n'abantu bubamo guhutaza ariko nibura hari benshi bayumva bigende cyane ku buhamya bahabwa n'abantu bayikoresheje bari kwa muganga. Abatarayumva ni wa wundi wiyumvisha ko atarwara bivuze ngo hari abantu bagombaga gupfa bishwe n'indwara ariko batabawe na mituweli. Yes none abatarabyumva akenshi niba bishyamo ngo sinarwara ku bundi kurusha kumara umwaka ntarwarwa mbanara yatangiye iki akibayo ko ijambo mituweli ubwabyo bivuga nyine kwihishyira hamwe kugira ngo umwe avuze undi kabone no gutarwara ni gitarwa buvuje undi ase ubundi byakumye ko biri itegeko n'abakoresha ubundi bwishingizi bagatanga mituweli undi se yasi itegeko oya ndavuga ukoresha ramana urugero ntagatanga mituweli ku mushahara akantu basigaye bakata rero ka mituweli buryo akajya byabaye itegeko rwose natwe hari amafaranga urayigura mituweli ufite ndabizi ariko hari n'amafaranga bagukata tugiye guhembwa ya mituweli niyo nayo ntanga ayo rero si make burya niyo yabazeru kanga kurumva kurero mituweli yo byanze bikunze nta muntu ntekereza wayivuga nabi ntawe numva wayivuga nabi ahubwo ikibazo gihari ni uburyo abayikoresha ngo bakirwa kwa muganga iyo bagiye kwivuza hari bavuga ko abakoresha mituweli bajya bamera nkaho bavangurwa mu bakoresha ubundi bwishingizi ariko nabyikose bakarisha kuri nde kubashinzwe gukusanyira mituweli banyuma na nyuma no bashinzwe kwenda kwishyura ngo ni leta bavuga ko leta itishyura ibyo bigo nderabuzima ntiyishyura ibyo bitaro ntiyishyura amavuriro akoresha mituweli banabishyura ntibabishyure ku gihe ngo bigatuma abakoresha mituweli bashobora kuba babangamirwa igihe bagiye kwivuza bagategekwa kwigurira imiti hanze kandi ubundi mituweli bivuga iki yakwiye kubona byose n'ubwisungane abantu bashyize hamwe kugira ngo bavurwe kandi bavurwe byose iyo icyo ni kimwe mu bintu byatembera bijyanye n'ubuzima. Ikindi umubare w'abaganga wariyongereye kuko buryo umuganga umwe abafite abarwayi abarirwa umuforomo nuko bose bita abaganga umubare wabo warazamutse ndetse hari n'igihe ubushobozi bwabo bwigeze kujya bwubakwa ariko muri iki gihe byo njya numva bavuga ko nabo agashara gashobora kuba kari aho ngaho gusa katazamutse cyane kugira ngo kuzamura abaganga no kuzamura ibitaro n'ibigo nderabuzima nabyo byabaye byinshi nabyo biriyongera ndetse n'ibitaro noneho ku rwego rw'uturere ibitaro turabibona bikomeye ejo nabonaga mu binyamakuru batubwira ibitaro biri muri Nyaruguru ni hehe aho ibitaro mukuru w'igihugu haye abaturage nabonye biri muri Gakenke nabibonye hariya za Cyabingo ibitaro bikomeye kabisa rishyiraho ibi bya Kinihira urabibona ushireho Kirehe hari ibitaro nibyo abaturage muri Gakenke nabyo ngira ngo byaratangiye nibyo navuga se ibyo bya Cyabingo nibyo ngibyo n'ahandi hatandukanye kandi ugasanga none Gatore ni Gatore sisi muri yego noneho ni utajya mu rwego rw'ibitaro binini amavuriro nayo yagiye yubakwa ndetse n'ibigo nderabuzima na poste de santé n'iz'abagari poste de santé ariko ikibazo kiri muri za poste de santé hari henshi ziri zidafite abazikoreramo cyangwa se zidakora uko bikwiye
ugasanga irahari ikora kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu muri weekend ntikora yaba yakoraga si iyo minsi ahubwo araho ziri zidafite abazikoreramo bigeze no kuziprivatiza ngira ngo niko bimeze n'iyo gahunda ya leta ni ukuvuga ngo leta yo icyo ikora ni ukuzubaka ariko mu micungire yazo ikabiharira abikorera. Ibi rero ndabona bigiye kuzica gahunda ahubwo leta nizisubirane ibe izicungira abakozi bagema ari abakozi ba leta uri ku rwego rwa poste de santé ari izicungira inakurikirana imikorere yazo kuva ku munsi wa mbere kugera ku wa nyuma n'amasaha bimenyekana igihe bakorera. Turakira mu rwego rw'ubuzima twaba tuzifite gusa ziri aho ngaho ari ku rwego rw'ubuzima ariko naho ubuzima harimo kandi kantu k'abajyanama b'ubuzima bo ubona nta musanzu batanze mu rwego ariko imibereho yabo bongeye muri itazamuka itazamuka se abakorerabushake ubundi n'abakozi bahembwa n'abakorerabushake ku mukorerabushake ubayeho nabi wo n'ubushake buhe igihe ishobora kwitabazwa kugira gahunda runaka afasha abantu gucengeza mu bandi igihe ashobora kwifashishwa mu gutuma wenda abantu barwanya indwara runaka ariko ubuzima bwe buri mu kaga gusa n'umujyanama w'ubuzima he. Nabonye n'urwego rw'umuvunyi ruteganya ko hazajyaho n'abajyanama mu by'amategeko ariko basanzwe kugira ngo bajye basobanurira abaturage basanzwe ngo bahugurwe amategeko y'ibanze yafasha abaturage gusobanukirwa kuko ngo yasanze hari abaturage usanga rimwe na rimwe yaraburanye urubanza rurangira neza ntihajya kurangirisha bitewe no kutayimenya ugasanga uwo muntu bivuze ko bamaze bagiye kuvanwaho nibyo ngo ni umushinga batekereza ko umuvunyi yabivugiye ejo bundi ari Rusizi umuvunyi mukuru turiho ko twashyira abajyanama ariko umuvunyi nagiye kuzajya bajyanira twasanze abajyanama b'ubuzima ngo barageze ku ntego yabo buribona umuvunyi atagiye kuzavanga akazi ka minisitiri akakivangamo ibyo ngibyo by'amategeko ni ibya minisiteri y'ubutabera urwego rw'umuvunyi rufite ibyo rushinzwe ntabwo rushinzwe kujya gushyira abajyanama mu mategeko. Inzego z'ubutabera zungurana ibitekerezo kugira ngo zirebe ko zahuriza hamwe urumva rero n'umuvunyi mukuru ari mu mategeko cyane kuruta uko yajya n'ibyo ujya kuvuga nk'umuminisitiri afite minisiteri runaka ayobora ugomba no kuvuga inshingano z'indi minisiteri akajya mu bindi n'ubuti zose azaziyobora. Urwego rw'ubuzima rero twari dukomeje ngo nabuze ndeba kuri life expectancy cyangwa se uburambe bw'abantu mu buryo bw'imyaka mbona u Rwanda mu karere ruri hejuru cyane kandi n'ubwo rukoresha mituweli de santé ababigizemo uruhare mituweli de santé kuko nabonye u Rwanda umuntu life expectancy espérance de vie ni imyaka 68 kugeza ubu ni icyizere cyo kubaho hanyuma ibyo ngibyo bikajya najya muri Uganda ni 62 naho zindi muri Kongo ni imyaka 60 avuga nti urwego kandi izo nzego zahoze ziri hejuru y'u Rwanda ariko ubona ko u Rwanda ibingibi ni bibarwa mu buryo mpuzamahanga ubona ko secteur y'ubuzima urwego rw'ubuzima kuba rwaravuze ibyo byose urondoye ya mituweli de santé kongera ubara abaganga ibitaro n'iki wenda byarabigizemo uruhare ku buryo abantu batagipfa bitewe n'ubuvuzi buhari bugezweho gutuma abantu baramba. Hanyuma se icyo cyari ikintu cy'ubuzima imibereho y'abaturage mu myaka 27 ishize hakozwe iki ubona hakosorwa iki kugira ngo abaturage babeho neza umuturage mwiza ni umuturage ubaho udashonje urya agahaga nta kibazo afite umutekano mu biribwa bimeze gute bijyanye rero iyo tugeze ku by'imibereho y'abaturage usanga abantu hari ibyo bahurizaho n'ibyo badahuza kandi kudahuza ku gitekerezo numva nta wakizira niko bimeze ku bijyanye n'ibiribwa mbona hari abihagije cyane byanabasagutse hari n'abihagije gake hari n'abari aho ngaho baba bategereje bati turebe ko Uwiteka uyu munsi yafata nka cya cyana cy'inyoni gihora kimeze ko inyoni ishobora guteramo akagori abo ngabo rero ntibariho pe bijyanye kuko wenda minisiteri ifite ubuhinzi mu nshingano ivuga ko twihagije ariko nta kundi yabivuga nk'abanyapolitiki ndetse n'abatekinisiye bafite ubuhinzi mu nshingano ntabwo bakwigira ngo bavuge ko badakora ariko ku bijyanye n'ibiribwa ntabwo umuryango nyarwanda wihagije ntabwo uragera ku ntego yawo yo kumva ngo umunyarwanda arya agahaga hari abarya bakarenga rwose pe bakagwa n'ivutu ariko abo nibo bakini nk'agatonyanga mu nyanja ariko urumva ujyanije ingengo y'imari y'u Rwanda ya mbere y'iyo myaka ntabwo wajyaga no mu madolari 800 ariko ubu ngubu turabona ingengo y'imari y'u Rwanda ari miliyari
3,800 hakibwamo angahe ayo mafaranga ko ingengo y'imari yazamutse yagombye kuba inazamura n'imibereho y'abaturage. nyine hibwamo angahe ayibwa si inyazi, ubwo tugasaba kuba turi muri iki kiganiro umugenzi mukuru w'imari ya leta akatubwira iyo agenzura akajya mu nteko ayibwira iki, kuko ntabwo na rimwe ndabona agiye mu nteko ngo abwire ati umwaka bwo ntibibye, umwaka hagati y'umwaka n'uyu ntabwo bibye, cyangwa se byaba baragabanutse njye mbona biyongera. urumva gukora uko ingengo y'imari yongera niko n'ibisahirana nabyo byongera nyine, cyangwa se niyo byaba na bikeya niko system zo kwiba ziyongera. urumva wowe urumva nshuti, ese ingengo y'imari ijyana no kuzamuka kw'imibereho y'abaturage? hari bavuga ngo yego akanabisobanura, hari bavuga ngo oya nawe akabisobanura, kuko ushobora kuvuga ngo umuturage nzi wenda utarazamutse ukavuga tubona umwe gusa uzi, ni babiri gusa nyine uzi, nkavuga 5, 10, 16 nabo ngabo uzi, ariko hari n'abandi bazamutse, kuko narese ngabera tubona se bahereye ku igi, bahereye ku mbati imwe, basigaye bajya Dubai ntitubabona se babivuga. Yego babivuga babyivugira bagera ku igi rwose ngazamuka. Ikindi kintu twari ku mibereho y'abaturage mutabaruka nacyo ubona ko cyakosowe ugejeje uko byari bimeze mu myaka 27 ishize, abantu babaga muri za nyakatsi urabyibuka cyane. ubu kubona nyakatsi ni inkuru, ni igitangaza kiba cyavutse, ni inkuru. Ikindi kintu abantu bagimbaraga ibirenge bagenda nta kibazo, n'amavunja yarabazengereje. Nubwo twababonye nababonye ndi kurya ariko ndihangana. Uvuga ngo byari ibintu bisanzwe kubona umuntu agenda n'ibirenge, ariko ubu ngubu ushobora kusanga kubona umuntu agenda n'ibirenge uvuga uteka kuri iyi nkuru bitangiye kumubaza ibiti byawe wabaye iki. ubu ngubu abanyarwanda bambara inkweto ntibakira muri nyakatsi, nayo ni impinduka ku mibereho y'abaturage mu myaka 27 ishize umuntu atakwirengagiza. nubwo wenda tuvuze ko batarya ngo bahage uko bikwiye ijana bose, ariko byibuze tutabaye abapesimiste, ubona ko hari icyakozwe mu mibereho y'abaturage. hanyuma ku bijyanye n'imirire wowe ubibona ute? wambaje njye mbwira uko mbyumva, wowe ubyumva ute? ndimo kureba kugeranyerega mu myaka 27 ishize nta kibazo. ibijyanye n'ibiribwa ntabwo njya kureba ibyo wavuze n'ubundi, kuko uvuze ko abanyarwanda bari 100% abambeshyi, nubwo ntakoze ubushakashatsi. ariko amaso araguha ibyo amaso ampa nuko mu Rwanda hari abaturage bateye imbere cyane, abandi buri hasi cyane. Ni ukuvuga ngo harimo ikinyuranyo gikomeye hagati y'abakene n'abakene, kandi kubwanjye kandi kirushaho kwiyongera. uwo mukene ntibigutangaze ko ushobora kubona umuturage uburara akanabwirirwa, bakuvuga ati ngiye kuburara arabimenya ndamaze nkabwirirwa. ibyo ngibyo barahari abo baturage ntitwabibura kubivuga ko bahari. oya nubona ngo n'urugero rwa hafi nubona bavuze bati hagiye gukazwa ingamba mu kwirinda covid, ukabona uwo munsi abantu batatumanyeho buzuye muri gare hariya, menya ko hari ikibazo cy'imibereho gikomeye, abo hari imibereho mibi barimo guhunga mu mujyi, bahungiye mu cyaro, nyamara baje mu mujyi bavuga ko bahunze icyaro baje kuhashakira imibereho. none ibintu birazambye, barahunze, biriya ni uguhunga. urumva n'ubwo ntibabonye abandi bavuga ngo bafatiye imodoka ngo ya Coaster ibajyanye, nta kindi we n'amabura kindi, ni nkaho bagiye n'amaguru. impamvu ubwira gutyo mu mwaka wa 2019 covid itaraza mu Rwanda, sibwo perezida yasubitse imihigo, avuga ati mujye mukora imihigo, imihigo yari igamije kureba ngo no kubaka imihanda gusa, kubaka ibitaro twabivuzeho, no kubaka iki, ariko no kubaka kandi ubundi mu nshingano z'ubuyobozi. yasanze human security issues batajya batekereza ku mibereho y'abaturage. buri gihe barareba ngo umuturage yubakiwe umuhanda, ariko se arawugendamo ashonje bimeze gute? ubundi arawugendamo se adafite ubwiherero, arawugendamo ate se adafite umwambaro, yambaye ubusa? ibyo bintu nabyo mu bitekerezo murebe uburyo imibereho y'umuturage ku giti cye no yatekerezwa. imihigo yarayisubitse icyo gihe urabyibuka cyane, ndabyibuka rwose. aho yisubukuriye ijya Nyagatare muri Epic, icyo gihe ariho bayimurikira bagaragaza bati ntabwo tuzareba imihigo gusa mu bikorwa remezo, imibereho y'abaturage ntitekerezwaho. icyo kintu nacyo cyaganiriweho ndetse gihabwa umurongo, ariko bitewe nuko perezida yabibonye ati ushobora guteza imbere igihugu ariko abaturage mo imbere barimo gushira batameze neza. ibyo ngibyo nabyo ugomba kubitekerezaho. ngibyo nguko uko bimeze. hanyuma se mutabaruka rero dusoze ku yindi ngingo mbere yuko dushyiramo ka documentaire, ingingo ijyanye n'ubwisanzure bw'itangazamakuru. mbere ya jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda harimo Radio Rwanda gusa, Radio Rwanda ugomba kuyumva kandi inafunga. nta nubwo yitwaga Radio Rwanda gusa, cyari ikigo cy'igihugu cy'amatangazo ya leta, gifite radio na televiziyo. yari ikiri nshyashya nayo n'imvaho.
na Nouvelle Relève wenda yari ihari cyangwa yari ihari nayo yari ibyo bitangazamakuru bihari radiyo igafunga ikindi cyari cy'amateka amara ukwezi hajya afunga saa 2 za mu gitondo yarafungaga saa 5 ikongera gufungura hanyuma ubwo nijoro rero igafunga kujya kwitegereza mu kirere saa 10 bashyira indwara z'igihugu bagafunga abantu bakajya kuryama ubwisanzwe bw'itangazamakuru myaka 27 urabonota n'ibikenewe no kureba ibyagezweho ubwisanzure umuntu yabupimira mu bwinshi bw'ibitangazamakuru nibyo nimo kureba kuko ubwisanzure bw'itangazamakuru ubwinshi bw'itangazamakuru nacyo ni igipimo ariko ibitangazamakuru wenda mbere icyo gihe hakiriyo imwe ntabwo ari buhari kuko umunyamakuru yajya gusoma ibyo bamuhaye ntabwo ntekereza ko yajyaga wenda kuri debate habaga debate yihese cya kintu cya mugitondo cya muhurije amari ibitangazamakuru byinshi la musique reside ibitangazamakuru byinshi bishobora kutaba ubwisanzure bw'umunyamakuru ariko bikaba ubwisanzure bw'umuntu ukurikiye ibitangazamakuru ati ubu ufite uburenganzira bwo kumva ibyo ushaka niyisanzura ibyo yumva ariko ntabwo burya nubwo ahitamo igitangazamakuru yumva ariko ntabwo ahitamo topic yumva kuko si uyitegura ahubwo ahitirwa n'ibyo yumva none niko bimeze bamuhitiramo ibyo kumva kuko niba twateguye kuvuga kuri ibi turi kuvuga ntabwo ari umuturage atubwira ati mubivuge nta nubwo turi kumuha ijambo ngo ahamagara bivuge tunarimuhaye akavuga ibinyuranye n'ibyo turavuga ati iyo ngingo turiho ubwo turamuniza urumva kandi nanone wenda ubwinshi bw'ibitangazamakuru se biriho buhuriye he n'ubwisanzure bw'itangazamakuru cyangwa se ukibaza ese ubwisanzure bw'itangazamakuru ni ubw'igitangazamakuru tuvuga cyangwa ubw'umunyamakuru ubwisanzure bw'itangazamakuru buhera muri sosiyete hari icyo bita freedom of expression uko umuntu atanga ibitekerezo bye yisanzuye ntabwo itangazamakuru rizisanzura mu gihe abatanga amakuru batisanzuye kuko nibatavuga uzawisanzuye se muri sosiyete imeze gute mu Rwanda se abatanga amakuru barisanzuye ngereranije nabo tubona ubwisanzure bw'itangazamakuru nabwo ntabwo buri 100%. buri nka kangahe kugeza ubu ngira ngo hari n'ikiganiro bigize kudutumiramo kuri RBA tuvuga kuri ibintu by'ubwisanzure bw'itangazamakuru mwaka ushize nabishyize kuri 60 nuva 40% kuva icyo gihe ntabwo birazamuka niko bikiri njyewe kubwanjye rero mbona wari kubishyira kuri 50 noneho n'ibindi kuri 50 kubera iki dufite ingero nyinshi z'abaturage bagiye bazizwa n'abayobozi babegereye cyane cyane ko batanze ibitekerezo dufite ingero harimo n'urwavuba rw'igahangura rwibuka rw'abantu bagenda inyuma y'abanyamakuru batera ubwoba abantu bashaka kugira icyo bavuga dufite ingero z'abantu benshi bagize ruvumwa badashobora kujya ku biro by'imirenge guhabwa gusaba serivisi kuko babafata nk'abantu bafite ibintu bakurura aho ngaho basinyiza za TV1 bagize gute dufite ingero z'abayobozi bagiye basubiza abaturage ngo mugende TV1 bikemure ubwo n'ibindi bitangazamakuru bafite uko bababwira dufite ingero z'abantu babona umunyamakuru akandagiye aho bayobora bakavuga bati abaturage mwese murenge mujye mu mirima mundi muvugana n'uwo muntu iki dufite urugero rw'umuyobozi wabwiye abaturage ati bari n'abanzi banyu nturwibuka bavuga ati abanyamakuru n'abanzi banyu nta terambere babashakira mu gihe twebwe turi kubatekerereza ibyo turabizi muri iyi myaka TV1 imaze ishinzwe nta musanzu yagize byibuze mu kuzamura ubwisanzure bw'itangazamakuru no kuyibona iyi televiziyo dukorera reka nkubwiye ndeka ne kuvuga TV1 gusa ibitangazamakuru mu Rwanda birahari ndavuga bati TV1 itera ubwo abaturage TV1 igira iki TV1 yo icyo yakoze imeze nk'ishyira igitutu ku bantu bakora nabi n'inzego bakorera bagakora neza ko bavuga ati TV1 nibibona noneho birabaye bivuze byatumye rero sosiyete ejo cyara nikandagire ndi kwigendera abantu bahubuka mu bikari biruka bahagize akabari biruka bamanuka epfo bambuka za ruhurura bati TV1 iri hano bitabani noneho ubwo hahubutsemo na ba midugudu n'abayobozi b'utugari bagahubukamo biruka icyo ni igitutu bahise batekereza ati ije kutubona none TV1 rero yakoze mu buryo wendekite igafasha leta kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 none se niba TV1 aho kuba igitangazamakuru kivuga ati nta byagenze gutya na gutya abaturage bavuga gutya n'abayobozi bavuga gutya ihindutse noneho umupolisi ubwo nibwo bwisanzure
yirutse inyagitutu ahubwo oya ni ihene hakuziga abayobozi b'utugari bahubuke biruke ruhurura ngo barimo kunywa mu bikari babaye barimo gukora ibintu biri mu buryo ntabwo bakwiruka nuko bafite ibyo bikekaga ubwo nibwo bwisanzure bw'itangazamakuru ngibyo nguko niba hari message ufite mu minota ibiri turatwakiriza Minaroke na RSSB gituma turi kwishyura mituweli system ntitubone ngo ubuse uwishyuye araza kwivuza ate koko nuko uko umuntu abivuze undi akavuga hano ati urebye serivisi abakoresha mituweli bahabwa nihatagira igikorwa batanga mituweli bazadohoka kuko abenshi bigira muri farumasi kandi izo mituweli bazifite. Undi nawe akavuga ati ibitaro bya Gakenke biri Gatonde mu murenge wa Mugunga. Urakoze cyane. Undi akavuga ati niriya nyito ntibahesha agaciro urugero inzu z'abatishoboye ati hariya hatujwe abahejejwe inyuma n'amateka usanga bazitujwemo bibona nkaho iterambere ritabareba icyakorwa bagiye batuza batandukanye byatuma bigira ku baturanyi babo bakazamurana. Urumva ngo niko abyumva. Undi nawe hano aravuga ati hari undi hano nabonye yandika message hano aravuga ati ariko ko nta karere katagira engineer izo nzu zubakwa nabi barihe nta karere katagira engineer cyangwa abazubaka babarusha ububasha. Ni ikibazo gikomeye pe. Undi ati mwabagamwe murasetsa sinzi impamvu leta itabona ko iyi mishinga yigira abaturage igirira abayobozi akamaro kurusha abayigenewe. Ni ikibazo utabona ubukibaza. Undi ati bonjour hari abakoresha batagihemba abakozi babo baraturembeje cyane cyane abakora ibikorwa remezo abakozi barabishyuza bakababeshya ngo wabahaye isoko hari fagitire bataramwishyura. Undi ati bonjour ari amazu se nyuma y'imyaka 3 nayo azaba ari amanegeka muzarebe ni bande bayubaka nuko uko bivuze. Munajatse yabarekeye aho ngaha none tukahera iki cyegeranyo cyo kwibohora mu nzego zitandukanye nuko byagiye bikorwa. Hari bavugishije abantu bari mu mwanya wo kugira icyo babivugaho. Ni icyegeranyo cyategura mugenzi wacu Jean de Dieu Kanijabo reka tuze tukirebe. Hari undi waravuze ati munyibukije inkoko zisasa bakajya kuzisazura gusa birasaba kwigisha batuzwa muri ya mazu ku buryo buhagije gukoresha gaze. Ese nizishiramo bizagenda bite? Isuku y'ubwiherero bwo mu nzu entretien y'ibyerekeranye na gaze gusa leta ntako ibitakoze pe ariko inyigo yo gutuza abantu mu ma etage ikwire gutekerezwaho ku buryo buhagije. Ngibyo nguko twahindangaha tugakurikirana icyo cyegeranyo. Tariki ya 4 Nyakanga 1994 ni itariki itazibagirana mu mateka y'u Rwanda. Yibutsa benshi igihe ingabo zaho zari za RPA zabohoraga u Rwanda nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Kigali. Amateka atumiye tariki itazibagirana nayo ahera mu myaka y'1950 ubwo abanyarwanda babibagwamo urwango ubutegetsi bwariho bugatangira gucamo ibice abanyarwanda. Ironda koko ryahereye ubwo bigeraho kumenesha abatutsi bahera ubwo bahunga urwababyaye. Ijoro ribaruwa riraye. Umukecuru Maria Yohani numwe mu babaye muri ayo mateka. Genda hera muri za 59 za 60 muri za 50 nari umwarimu kazi ariko urangije amashuri vuba. Byari vuba twarangije nko 57 ariko 58 tubona ibintu bigenda bihinduka abantu batadukunda dufite ukuntu ibintu bigenda bitaba byiza mu Rwanda. Tubona abantu bajyaho b'abayobozi hambanye umutwa hakurikiraho Kayibanda umwami wacu baramwica aratabarira igihugu nk'uko bivugwa ibwami nta aratanga apfa. Noneho turahunga ariko tutavuze ngo duhunze bivuye muri twe gusa uyo baratwirukanye. Ariko icyo gihe ntabwo bicaga cyane ahubwo baratwikaga. Bari bafite imvugo bavuga ngo babwira abahutu ngo nibatwikira abatutsi. Urumva ya mvugo y'abazungu bari barashyize mu bantu baducamwe ibice.
bavuga ngo nibatwikire abatutsi kuko bishe umwami wabo, bishe umwami Rudahigwa. Urumva ko icyo gihe rero nibwo twahereye ko tuza iyo rero ibyo byatugumyemo ku buryo twagiye tubibwira n'abana abo twabyaye, abo twigishaga mu mashuri. Urumva ko u Rwanda twarusize ari rubi. Iteka ibyitwa ubuhunzi si ikintu. Iyo uhunze uba ufite icyo wahunze, aho uri ugomba kumenya nyakuri ko atari iwanyu. Icyo gihe rero twe twari dufite inshingano nk'ababyeyi kubwira abana ko tutari iwacu, kandi n'ifato ryaho wahungiye ntiriba ari ryiza. Nk'abana bacu niba hari uwitwaga Gatare yatsinze yagombaga guhindura akitwa Kitare cyangwa Katare kugira ngo ahindure abe yiswe izina ry'icyo gihugu. Icyo gihe rero urumva ko umwana yagombaga kumva ibyo ari byo. Kuganiriza ayo mateka abari barahunze u Rwanda ngo ni kimwe mu byabaremyemo ubushake n'icyizere cyo kumva ko bagomba gusubira mu rwababyaye. Ibyo ngo byagombaga guhera mu bakiri bato kuko bari bakuze icyo gihe nta cyizere bari bakifitemo cyo kuzagaruka mu Rwanda rwa Gasabo. Abadutekerereje bari bafite imbaraga zo kwicara hamwe. Twe twasaga n'abigunze ko twari mu maka muri za kamp, ariko abashoboye kurenga umutaru bajya mu mashuri, tugeze mu mahanga bamaze kugira icyifuzo cyangwa ingamba zo gushaka kugaruka iwacu, nibo baduteye imbaraga. Natwe ubwacu ntacyo twari twitayeho. Twari tuzi ko tugomba guhinga tukagaburira abana bacu gusa, tukabaganiriza mu gahinda ko tutari iwacu, ariko ibindi ntabwo twabyibukaga cyane. Ariko bamaze kubitugezamo n'abana bahera ko barabyumva, bumva nyine ko izo mbaraga zigomba kuboneka muri bo, ko twe ntacyo twari tugishoboye, ari twebwe ari abagabo bacu cyangwa ababyeyi bacu. Iyo niyo ntangiriro y'ubushake bw'urugamba rwo kubohora u Rwanda. RPA Inkotanyi yahisemo inzira y'urugamba kuko ubundi buryo bwo kuzana amahoro na demokarasi bwari bwarananiranye. Iya mbere Ukwakira mu mwaka w'1990 nayo ntizibagirana, ubwo umupaka wa Kagitumba wagabweho igitero cyabaye ikimenyetso cy'itangira ry'urugamba rwamaze imyaka 4. Kuva icyo gihe ingabo zahoze ari za RPA Inkotanyi ziba ziyemeje kubohora igihugu hifashishijwe inzira y'intambara. Mu gihe kingana n'iminsi 14 ya mbere y'urugamba, bamwe mu bayobozi bakuru ba RPA barishwe bitera icyuho gikomeye mu buyobozi, ndetse n'umuhati utangira kugabanyuka ku basirikare bari basigaye. Kila mmoja ajue wazi kwamba jeshi letu hili ndiye msingi wa chama. Bamwe mu barwanya uru rugamba bemeza ko bitari byoroshye. Lieutenant General Fred Bingira yarurwanyeho, avuga ko kimwe mu byashoboje ingabo za RPA gutsindura urugamba ari urukundo rw'igihugu cyabo. Urwo rugendo rwo kurukura aho ngaho ugenda urwana dufite forces ntoya ukomparinze nabo twarwanaga na za division ziri armed, zifite ibikoresho bihagije, zifite support y'interahamwe nyinshi. Ukaba ufite abasirikari batarenze 1000, ariko abasirikari bagomba kurwana na haduyi, bakajya kurescuinga abarimo kwicwa, bakajya no kubarinda, bakajya kubashakira amazi, bakajya kubashakira ibyo kurya. Icyo navuga nuko cyabidushoboreshaga rwari rwa rukundo twari dufite rwa kera rw'igihugu cyacu, rwa rukundo twari dufite rw'abanyarwanda nk'uko twabivugaga, rwari rwa rukundo rwo guca injustice yarangwaga mu gihugu cyacu. Abasirikare barwanya urugamba rwo kubohora u Rwanda bibuka bikomeye agace kitwa Gishambashayo gaherereye mu murenge wa Rubaya mu karere ka Gicumbi, ahahoze ari muri perefegitura ya Byumba. Dr. Colonel Nsenga yavuraga abasirikare bagenzi be babaga bakomerekeye ku rugamba na bamwe mu basivile bari bahungiye Gishambashayo. Icyo nabwira nuko nyine hano Gishambashayo nuko abaturage bose bari barasigaye uruhande bari baje baduhungiraho, bavaga Cyombe, bakavaza Mukarange, bakavaza Ganiga, bakavaza Bungo, bakavaga hose bari baje bakaza hano kuko niho twabashaga kubarinda neza, kuko
abasirikare barabahigaga kuko bari bazi ko bagarutse hano abasirikare bahabyana bagashaka kubatera kugira ngo bakomeze babishe. So tubazana hano, ni ukuvuga rero umuturage wari wasigaye hano muri iki gice yari ari ahangaha turi kumwe, hari thousands. Byabaye byiza ko twabonye hafi tubabwira, ubundi bajyaga bavuga ngo dufite imirizo dufite itwi, ariko noneho tubanye nabo batangira kubona yuko ibyo bababwiye ari ibinyoma. Ni nabo bwa mbere mbega abaturage face baje kubona kuko turabavura. Sinakubwira serene section nakoreye hepanga muri Rwanda, operation ziri ku baturage bari bara. Sinakubwira iby'amaso, amenyo, remane yakoze dentistry, byose twabikoraga hanga. Abaturage mbega ntibabonye ubuzima bwiza kurushaho ubwo bari bakabonye muri iki gihugu mbere hose. Nubwo urugamba rwo kubohora igihugu rwatangiriye Kagitumba, hari ibindi bice bitazibagirana muri aya mateka. Inkotanyi zagiye zishyiraho ibirindiro kugira ngo zitegure urugamba neza, ari nabyo byagejeje ku ntsinzi nyayo. Brigadier General Joseph Nzabamwita ni umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda. Iyo uvuze ku Murindi hari headquarter ya Liberation Struggle ya abasirikare ba RPA na RPF, umuryango wa RPF. So ku Murindi ni hamwe muri historical areas, cyane cyane kubera yuko ariho twari dufite ibirindiro bikuru. Umugaba mukuru cyangwa se chairman wa high command ariwe nyakubahwa perezida wa repubulika ubu ngubu, akaba na commander in chief, niho yari afite ibirindiro. Dufite n'ahandi hari historical, niyo wavuga Kagitumba, niyo wavuga ahantu twagabye historical liberation struggles, liberation wars, bivuze ibitero bya Kaniga, ibitero bya Ruhengeri, ibitero byo Mutara, ibitero bya Lowit. Hanyuma na cyane cyane iyo twageze kuri phase ya campaign against genocide, igihe ingabo za RPF zafataga iya mbere abakekuye abanyarwanda igihe batangiraga gukora jenoside yakorewe abatutsi tariki 7 z'ukwezi kwa 4 1994. Ahangaha mu majyaruguru niho nyakubahwa perezida wa repubulika yatangiye final order to go and stop the genocide. Nyuma y'imyaka 21 FPR Inkotanyi ibohoye u Rwanda, bamwe mu banyarwanda nabo bafite uko bagereranya u Rwanda rwa mbere na nyuma yo kwibohora. U Rwanda rutaribohora, abanyarwanda nta bwisanzure bari bafite. Byagaragazwaga nuko abantu bo mu gace runaka babaga ari abantu bavuga ari kijyana muri leta. Amashuri higaga abana b'abayobozi cyangwa b'abacuruzi runaka. Uburyo bw'ubwisanzure mu miyoborere, umuturage yabagaho ari umuntu wumva ko umuyobozi ari ikibazo kuri we. Ariko muri kino gihe imiyoborere yegerejwe abaturage, buri muntu wese yisanga muri leta. Nshingiye ku ibyo byose nkubwiye, buri munyarwanda wese iyo yumvise kwibohora yumva ubwisanzure, yumva ubumwe, akumva umutekano, akumva n'amahoro. Kuri ubu tumeze neza, umwana ariga, nta kuvuga ngo uri umuhutu uri umututsi, turi bamwe, turi bene Kanyarwanda. Mu bitekerezo bitandukanye byabo twaganiriye, banagaragaje urundi rugamba abanyarwanda bagomba kurwana mu rwego rwo gushimangira ukwibohora kwagezweho. Hanjye cy'abanyarwanda duhangana nacyo n'ubukene. Ni inzira yo kuva mu bukene tugera ku bukire dushaka kugeraho, tujyanye n'iterambere naho igihugu gishaka ko tugera. Ni ugukora, ukumva ukora, ukumva uzi aho ugomba kwigeza, kandi ugakorera n'igihugu cyawe, ukamenya no kugiteza imbere, ukamenya no kukivugira, imitwe igakora. Hagira ugutunga urutoki ukambwira uti ntukirirwe untunga urutoki kuko nanjye nzi kurutunga, ariko tubane neza. Ntago twavuga ko ubukene budahari, ariko nanone nubwo buhari twirata ko dufite umutekano, dufite abayobozi badukangurira gukora umunsi ku wundi. Nkumva ko gahoro gahoro tuzajya dutera intambwe yo kubuvamo. Burya ngo mu rugamba rwo kubohora igihugu, indirimbo nazo zabigizemo uruhare. Hari abari ku mbunda nyine
abandi bakigisha abantu byerekeye nyine imibereho cyangwa igikorwa bariho. Ariko ye urugamba rwanjye nagize ni urw'ijwi, naririmbaga ngashishikariza abana cyangwa n'abandi bantu babyumva bivuye mu ndirimbo zacu. Kandatu twari bw'inkotanyi zatabaye u Rwanda zidatinya, uwo ni umurage wa Rukabo, abakunda u Rwanda nitwe bitangwaho. Imihigo imaze gukomera, inkotanyi bati twararakaye, inzira ya Loni irazigura, ku manywa y'ihangu bari bambutse. Jean Dodier, Karini Jabo, TV1.